Nitwa Iracyankomeje Abel, nkaba ndi kumwe n'umusore n'umukobwa ahangaha. Umusore yatwibwira amazina. Murakoze, amazina yanjye nitwa Muhire Gervais. Mushiki wacu watwibwira izina ryawe. Murakoze, amazina ni Irakoze Berize. Rero mu gitondo ku Nkasembo twize amagambo ukuntu wakora isuku. Rero Gervais watubwira ukuntu wagira isuku. Ku bijyanye n'isuku ugomba gukaraba uhereye ku mutwe kugeza ku maguru, ndetse akarusho ukambara n'imyenda ifuze, kandi bikarushaho ugatera n'agapasi. Berize, nawe wagira ikintu wakongeraho. Murakoze, kugira isuku ni ukwigirira ku mubiri wawe, ku myambaro, aho utuye, ku ishuri aho wiga, n'ibikoresho ndetse ukoresha. Rero ibintu twizeye mu gitondo ni ibintu byiza cyane, mwagira na banyu inama bakiri batoya, hagira inama mwababwira. Abana bato inama twabagira ni ukubashishikariza kugira isuku, haba mu rugo iwabo cyangwa haba naho bagiye gutemberera cyangwa ku ishuri, ndetse bakambara n'imyenda ifuze neza cyane. Muri karitsiye mubona ibintu bimeze bite? Aho mutuye mubona bagira isuku? Muri karitsiye aho iwacu tuba dutuye tuba dushishikariza abana bose kugira isuku, ari iwabo aho batuye, aho tuba tutabona hose n'aho tuba turi gukinira tubashishikariza kugira isuku. Rero muri iki kigo cyacu cya GS Gakoro mubona wenda cyifashe gute mu bijyanye n'isuku? Muri iki kigo cya GS Gakoro tubona ku bijyanye n'isuku, ndi kubona bari kugerageza gakeya, bambaye twa karuvati nubwo twebwe nazo twambaye, bambaye n'imyenda ifuze cyane. Rero na mushiki wacu yagira ikintu yongeraho. Hano GS Gakoro bafite isuku, baratebeje, bambaye karuvati, n'abapirimeri ubwabo nabo uri kubona ko bafite isuku. Abantu batambara imyenda idafuze cyangwa se batagira isuku, inama wabagira ni iyihe? Nk'abo bantu inama nabagira inama yo gukaraba neza, ndetse bakanafura imyenda yabo, haba imyenda y'imbere cyangwa n'iy'inyuma. Murakoze. Rero muri iki kigo wenda usanze wenda nk'ibipapuro hasi cyangwa ugasanga ahantu hameze nabi, wabikora ute Beri? Murakoze, njye nafata udukoresho twabugenewe nkabitoragura, kandi nkabwira abana kutajya baranduza mu ishuri ryabo cyangwa se hanze, mu gihe babonye umwanda bakawukuraho. Tugiye wenda nko mu buzima busanzwe, wagira abantu wasuhuza Gervais? Nasuhuza abanyeshuri ba Sinyatubi, ndetse nkasuhuza n'abarezi bacu batwigisha n'abaturera. Nawe Berize, gira ikintu wabwira abanyeshuri. Abanyeshuri ntacyo nababwira. Ndi kubasuhuza, singa bose bari kundeba. Yego. Ndasuhuza ahagaze hirya, hari abari gukora ibihano, ubwo bose ndi kubareba. Rero nimba nta kintu twakongeraho twasoza. Nta kibazo, namwe murakoze. Nta kintu wakongeraho, ubwo mukomeze kugira umunsi mwiza abanyeshuri ba GS Gakoro.